Muvandimwe nkunda, Yezu Kristo akuzwe. Twageze ku cyumweru cya 24 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujia, umwaka C. Urugendo rurakomeje. Ubu noneho ndabarasuramutsa ndi hano Ikibeho, aho nakoze urugendo nyobokamana. Mwese nabashyiriye umubyeyi wacu Bikira Mariya udukunda, umubyeyi wo mu ijuru, kandi imigisha ye ibagereho kandi itume mugera ku byo mwifuza byose binyura Imana. Umubyeyi Bikira Mariya rero yatusabye gusenga nta buryarya no kwisubiraho. Iyo message, ubwo butumwa bwa Bikira Mariya buhuye n'ivanjiri y'uyu munsi. Yezu yasangiraga n'abapublikani n'abanyabyaha, ariko iyo bamaraga gusangira, ndahamya yuko batasubiraga inyuma uko baje, ahubwo barakomezaga, bahitaga bahinduka, kubera ko nta muntu wahura na Yezu Kristo ngo asubire inyuma uko yaje. Ivanjiri uyu munsi rero iratubwira ko uhuye na Yezu yemera guhinduka, hanyuma ikongera ikatwigisha la logique de Dieu, uko imitekerereze y'Imana ntabwo ihuye n'abantu. Imana ireka intama 99 zidakeneye kwitabwaho n'umushumba, ikajya gushaka imwe yazimiye. Nirwo rukundo natwe rugomba kuturanga, rwa rukundo rutarimo imibare myinshi, ahubwo rwa rukundo rwemerera Imana ikinjira mu buzima bwacu. Maze rero icyumweru cyiza, mureke umubyeyi Bikira Mariya abagenderere, kandi koko namusabye kugira ngo abahe ingabire zose mukeneye, kugira ngo mugarukire Imana, musenge nta buryarya, kandi dufatanye koko guhura na Yezu Kristo, kuko Bikira Mariya yatubwiye ko we ari inzira ngufi ituganisha kuri Yezu Kristo. Icyumweru cyiza rero, mugende mushake nk'uko bisanzwe ivanjiri uyu munsi, nuko yanditswe na Luka ku mutwe wa 15 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 32. Duhurire muri iyo vanjiri, tuyihererekanye, tuyisangire no kuri za social media, kugira ngo ijambo ry'Imana ryaduhinduye ribashe no guhindura benshi bashoboka. Nongera kuboherereza umugisha uturutse hano mu butaka butagatifu bw'Ikibeho, kandi umubyeyi Bikira Mariya ubuvugizi bwe bukomeze bubabe hafi, kandi koko abaronkere ingabire zose mukeneye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Icyumweru cyiza bavandimwe.